Mana we, ko Nyirangazari koko, Nyirangazari nitwaye neza. Nyirangazari ndinze nyiri imyaka 55, ubusugi bwanjye naraburinze. Nyirangazari ni njye mwana witondaga muri karitsiye. Nyirangazari, Nyirangazari, ariko abandi bose ngire ndenge kugira kwitonda, ndenge kugira iki, abandi bose bagende babashaka, mbe ndinze numiye ku mashyiga y'iwacu koko. Ahako se ubundi nazindutse guhera mu gitondo nicaye ahangaha, nabuze n'umuntu wa bose, nabuze, mbura n'ucumbura n'umugabo, mbura n'ucumbagira. Ubundi se abagabo b'inaha bagiye kuko? Mana yawe! Umva, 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 umva musore. Yego. None se ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 20. Ndashaka umugabo, ariko wowe noneho yaba ari gereza naba nshaka. Amazi. Urabona ndi umwana? Umva mubwira, uru ni umwana se bivugwa? Uri umwana? Umva. Sawa nyine. Nyine umva, ako abana b'iki gihe ubu wowe uraba uri kuvugana n'umuntu ugahita ugenda wirukanka. Bwira nyine. Ubundi nta kinyabupfura pe. None se nubwo uri umwana, nta mukuru wawe waba ufite bazo ukareba ko nareka kuguma ku mashyiga y'iwacu tutabeshya? Ngicyo ngicyo cyambaye ibicabari, wambaye ibicabari. Ibicabari ni uko ntafite umugabo unyitaho. Wapi, ntabwo namuguha. Sha, wagize impuhwe. Wapi. Eh, data we. Munzana nirirwa mpagaze imbere y'ibipangu by'abakire, nta n'akandi kazi najya gukora kweli. Ibi ntabwo bizavamo, ibi ntabwo. Umugabo ndamubonye, umugabo noneho ntacika. Mana we, mbega Mana, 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 Mana yo mu ijuru, habwa icyubahiro, amashimwe yose ni ayawe, ni ayawe. Ako mwiriwe, mwiriwe. Ariko Uwiteka, Uwiteka, wowe ureberera imfubyi ukareba abapfakazi, habwa icyubahiro ko wumvise Nyirangazari kuri iyi nshuro. None se njye banyita Nyirangazari. Bite? Noneho ni byiza. Nyirangazari, bitoragengwa n'iki? Mbega ngira amahirwe, mbonye umugabo, noneho mbonye umugabo w'umukire. Ubonye? Urabyumva? Nyine ubonye iki? Nyirangazari, ariko ndashaka umugabo, ariko ngize amahirwe ndakubonye pe, ngize amahirwe ndakubonye. Urabona ko nanjye ndi umukobwa mwiza, ndi umukobwa mwiza pe. None se muri make ntabwo urwaye? Ntabwo urwaye? Ntabwo se wishimye? Basi ntabwo wishimye ko n'umukobwa utigeze wirirwa ubwonko ujya kumutereta, ujya kumusaba iwabo, ukaba ugize amahirwe ukabona umukobwa akakwizanira? Uzi ko wasabye? Oya, mbabarira, urumva utishimye? Ahubwo sinampobera wumva ukore muri izi mbavu zawe, mbabarira. Ariko ni na mwiza we. Mwiza se bivugwa? Si denyaje tubona ngo nambaye bino bikanzu, ndimo neza pe. Kandi noneho ikintu kijyanye no kuba naba umugore mwiza narabitoye. Wampora mwiza nyine. Noneho bivuga ko biciyemo, mbonye umugabo biciyemo, noneho umugabo w'umukire. Byakunze. Ariko Joshua, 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 iyo nkusize ku gipangu cyanjye ugakurura abakobwa ukabazana, wumva nta soni ufite? Mbwira, nsubiza, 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 gira vuba, nsubiza. Bose ntabwo muzi. Kubera icyo utamuzi? Yaje aho ngaho utamuzi? Ariko dore uraje unsanga nibereye mu kazi kanjye, sibyo? Urangije uraje unyibambaza, ugira ute? None utumye banyirukana, ubu se ndabaho gute? Nana, ariko nawe rero ntabwo abahungu b'iki gihe mushobotse. None se kuki wari wiyemeye ugira ngo kiriya gipangu ni icyawe, nanjye njyeho ndirya? Nyirangazari, mbonye umugabo w'umukire, kumbi nta n'urwara rwo kwishimuna nagira wowe. Oya, ngabanya ubugambo, mva maze nkubwire. Kumva, wibagiwe ko agasore katerere katarongora inkumi. Agasore gaterariye se? Noneho reba, uzi ukuntu watumye umutima wanjye uterera nko mu 100. Imana icyubahiro, nyibwira ati Uwiteka ahabwa icyubahiro. Mva nkubwire. None reba, Mva none nkubwire. ikintu kimbabaje ni ukuntu batwirukanye hariya kuri uriya muryango nk'imbwa. Ubonye ukuntu badusohoye Se bose wabite itaza se manibereye mu mahoro? Ubonye ukuntu badushushubikanyije nk'imbwa z'inyagasozi, Mana. Ese ubu bwiza bwawe urambwira ngo n'ubwiza ufite, Ese reka ninde nkubaze. muhungu wabwanga? None se reka Ninde wabwanga? Banza ubu yuze umbwire. ko uri umugabo uri seri, iyo kiriya kibosi basize guna nagiteye n'igiki? Ubonye ukuntu kirekire nambwiye ati wanshinze nshinguka imbere, basi nagikubita bana. Ubwo se wenda yabari bumva bari wenda nubwo atambabariye. None se ko atakubabariye nyine, mani? Ako niho kabitera. Umva rero nkubwire, umva, unyirukanisha akazi kanjye. Uranjyana iwanyu, ntabwo byavamo. None se ndakujyana Uranjyana iwanyu. Kugira ngo njye gufata uriya mwanzuro wo kujya nishakira, mvuga ati niga umugabo, nihigira umugabo. Man, mu rugo njye barandambiwe, barambwira ati Sindi umugabo, imyaka. sindi umugabo, Barambwira ati uranjyana imyaka iwanyu. umaze kugeza, nta mpamvu kugira ngo ujye wirirwa uturira ibiryo tuba imbere mu maso. Noneho barangiza babone nzanye indi nda ya kabiri. Noneho ngaho bambwira ikintu, imishinga uri bubashyire imbere rero ababyeyi. Ugomba kunjyana. Ndakujyana, reka ntacyo. Twanyirukanishije Nakwirukanishije, ndabyemera. None se wowe nta wanyu ugira ubundi wanjyanayo? Twe nanjye mu rugo baranyirukanye. Mu rugo barakwirukanye. Ngaho mbwira imishinga turi bubwire ababyeyi, umushinga ufite, ibintu ufite, ku buryo ababyeyi bari butwemere. Ko nibemera ko tuzabana, ko tutazabatengwa, tuzabana neza. None se kubana neza, tuzajya kurya ibiryo byabo kandi badashaka abantu bakomeza babakonsoma? Nyine tuzabirya mu itangiriro, ariko nyine aho tuzahama turi. Njyewe nk'umugabo ukeneye umugore, nk'umugabo muzima, mbwira imishinga ufite, mbwira njye imishinga ufite. Numara kuyimbwira, noneho mbone nkujyane iwacu iyo mishinga nyibabwira. Mbwira imishinga yateza urugo imbere ufite. Nitugenda bakakwemera, it's okay. Noneho niba kwanga, si wari umuzamu, wari umenyereye akazi k'ubuzamu, wowe uratigita ahantu uri bube umuzamu, njye ngende mbe umukozi wo mu rugo. Noneho tugire gute? Tubere umugabo n'umugore mu rugo rw'abandi. Si wumva. Ibyo bintu se ari shuwadiro? Si wumva. Ngaho kora ahangaha. Ngara kagana.